ikinamico nongeye kubifuriza ibihe byiza mwe mwese mukurikiye bishya byiza TV mbibutsa kandi nibisanzwe gukanda subscribe nutarayikora nyamunika witangwa nabandi wicikwa nawe kandaho ubundi unakandi kuri bakazogera ku mutuku kugyanga ibishya tuzatukugezaho ikiganiro kigiyeho byinshi bitandukanye ubyitubona notification. Ni mpamo yahiga gahijanja. Ni mpamo yego. Igendere na hejo kuko ngukeneye cyane.
Nenda gukeneye rwose ejo nzakuzinduka. Tuzaba tubona rwo na hejo. Ubwire ngufitiye amagambo kandi andi ankomereye cyane rwose. Ngaho. Komera. Nanjye ndihuse. Yego. Ari kuronka. Ndaronka se ndabizi kugira ngo. Ariko rero nuko. Nuko barundi babonye ubwo ryoshyera kanje kurebura ese sha giwa mbanje ko nanyifita yange dimwakire ngo kagira imana amereza ranumva urwagwa ubone nakwimaga ngo mpende arumva ukuntu rumeze aho mbikenge mbego urwagwa urwagwa ra kanumve urwagwa yewe sha yewe wowe upima Mireza amacupa atatu aho ngaho atatu nabari abagabo ubahabiri bariya rwanda abiri ndasakiwe uyu munsi natwe twibagirwe babahari imwe nawe isegeye wampayera ndasakiwe tu uwayo ari uwayihishije nuko nuko oya wese njya amenya aho nkwera mukungu wayo ni uwayihishije cyane njyakire rata usomereho nuko nuko ahubwo uze kwicarane Umunsi ubwo umunsi ndagiye cyane no mugabo ndagiriza no dusanzwe usanjye cyane ndagiriza ntashibaso oya siraba hese kandi umunsi ndagiriza banyibutse ko nanyara ya umuyoboka rwose ariko rero wowe ntabwo ugukunda gusengera niyo wabonye sinzi ahantu ugiye ejo ntabwo wanshatse nari ndaha mugabo natanga ni kahamuheto koko nimpamo y'imana yaragushatse koko yarashatse ntabwo kubesha basi ngo niba guhirimwe nuko uramukoreye ahubwo buriye yewe wupima ndakumva ufite urwago rungana iki uracyari ko yewe uramenye urusigaye rwose n'urwanje n'urwanje do ureba dusengera iyi note ntivunje umugaje kuvunje note ntivunje ni wowe uri buyivunje uramenye uravunguraho na rimwe tukavumbara yose na yanjye arindwe yewe mumpere ungera umpere uriya macupa abiri uriya uhirya natwe butuzanira ndane murakoze murakoze oya nangereka amafaranga nangera afite se mwe ntimusomaho macupa nasigaye na yanjye mpereza ayo muzane n'utundi tune hanyuze mite nkwishura ariko rusisibira ubundi kutajya gusengera bigeze aha ngaha mu macupa angana kuriya uko ajya gusengera atatu na tanu uyu munsi rwose turahaga pe uretse mwebwe iyo mwabonye amafaranga umuntu atamenya aho munywera aba ntabwo dukunda kuyatsimbararaho natwe ngwino se nkwishyura amafaranga yawe Rubira tawo abandi bagabo n'icyo giye bazira koko
Uwe leta ubwo wanje nagushatse igurira. Yeye injira. Bara kubaje ndakubaje uruhe. Duko. Bara kubaje uruhe. Leta ariko mwaka byaramwe rwose ubundaza kugirana. Iryo tarongo ryashije ritareteretse ku meza. Leta urumugore w'umunyabanje wowe ugushira ibintu mu kuza itara. Ubusinde ritara hagaragara. Muzira wishize kira kure iri hari. Yewe ubusinde bwa urandambiye rwose. Ukoko turaramo kizima ko nani kibiri kifite. Ni wowe bambwire wasize. Yewe nta na petrol ni bwo. Kubwire kandi yo ureba, iyo ureba ndabwo wasize uwe. Wowe. Mu yumwera sangu zibuke ni urakugura ka petrol. Ndabaze nayangi zangwera ye zangwera bafaka yayi yagwere yagwere abafaka yi. Agenzi wanje wewe nararushe koko. Dawe. Dawe yo bafanga yusira ya zapfa waje. Ye ntago numva uko nunzaga nararushe. Ushi. Ninde waje kuruhira hano koko. Wowe urubirata wowe washatse wowe. Wowe ubeje kufuta babo wiza. Ngaho kujya gutrama kuburi rido rende na nini. Aboka yirave. Mbara nambari mbani wendumi. Ndera ko naruhuka ni nkundi. Wewe ubu riyere yikwiryamira. Okay. Yemwe bahantu mwaramutse. Eh mwaramutse. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Komera komera, waramutse rumina. Waramutse nyoye. Waramutse neza. Waramutse neza. Ni namahoro se. Nyoye namahoro rwose. Nuko nagira ngo ntasanga mwagiye guhinga muri ya mirima yanyu yakure iri imageregere. Kuko nifuzaga biwawe cyane ninamushakaga rwose. Aha mbega n'uyu munsi ugira ngo turanajyayo nabonye twabyukanye intege nke ikosara kanuka ko numva ari murenene. Yewe yewe ra yewe yewe ariko yewe kanguka ko nshaka wiki kubika nk'uko ariko umuntu asinzira nk'uwapfuye kanguka ariko karyamire yewe benda mukangura kongera kwisubizaho ikiringiti kanguka ariko. Yewe kanguka hari ugushaka. Ariko ni biki uyu mugore rwose? Bare hanze hari ugushaka. Yewe kanguka dore ni munywanyi wawe nyababiri ugushaka. Ni nyababiri? Eh kandi ngo ntashobora kugenda mutabonanye kanguka. Bega, ombe ngo mutwe. Sujya ngo sa. Mutwe ari kwizinya inzoga harira. Ni bari bandose. Naryeye pe. Bivyo kujegera, sikora amahito z'inzoga. Abya ibishoka mu nziveho. Eh. Eh, waramutse jabi? Waramutse neza rusisira. Yego. Kamera komera. Kandi abusa no arayinkera arabaraye bikihe. Akareka wa mwana w'umunyarwanda. Eh? Uraceceka bya barusara. Aho wanyuze hahuye ko. Ejo rwose sinza bona umanya gacupa. Ariko caca. Arekanye. Namase ntakubwira ngo ngwerekeze ukantera utwatsi. Kugira ngo sigerereze uko biri bugendekire. Yewe. Ntabwo rezo uko biri bugende. Umutwe rwose ndumva umeze nk'ubikoreye isi. Ntiyose mwarayo mukubitanye nayo. Ndumva ahubwo ingoma zidodora wagira ngo wajya wundi w'abakaraza mu birambo njya numva. Ndabona ejo arahemutse rwose. Nyamaze we niribaho rwose nta nayariba. Sinzi rwose ubona ari na. Njya nagize Imana ahubwo aho. Sinzi rwose ubona ahubwo nawe. Ariko kugira ngo zari inzoga. Ukomugire ntingwere cyazo terekata niba mu nabwo rezi naje kuri bugende kire gusi ukaba hari mu busa ewe reka nkubwire cyangenzaga kuko ngifite urugendo bahaze dore wanze pafite akanyana akanyana rwose kakiri gati kimaza kirirwe cyurira kuko se kandi rwose ntikarakura agira ngo rwose uko mwabigenza ubukandagiriye rwose cyangwa nta kibazo rwose ukamfatiye mu minsi mike giterane ni kiza icyo gitindi kikimaza nzagiteza inoti. Bose nuko kamfatira iminsi mike gusa igiterane ni kiza kiriya kimasa kiriya gitindi kimasa kizarara nuko ugiteze inoti pe cyo rwose genda abone nta kibazo kirimo wabumbyaye rwose wabungiriye neza nese ubu ntusanzwe umuva ndimwe ukabona nkibonera n'agafumbire maze rero erega n'ubundi fumbire y'ubudawe irakomeye ntugire ngo kujya ngo kandi kanyana wari ufite niba nta kandi gatungo wari ufite hano wandi byo rwose ahubona wa munyezi wanje ntirirwa zerera dore ko yanze ishuri maze zagiye hagararo. Reka ngende ahubwo kubinyemereje ndazinduka karekare nkazanye. Singira ngo. Ejo rwose nzaza karekare mbese ni nk'umuri aya masaha. Ntakibazo. Hasigaye wenda nimva muri icyo giterane
nzakuburira rimwe rya kabiri yari maze tukica kanyota bimaze rore kangende eh ubwo naheje mu gitondo nzaza kare kare maze wirirwe rumina yewe wirirwe eh naheje mu gitondo ndarize Ibihe byiza abakunzi ba ruhago bategereza imyaka ine byongeye byaje. Ibyo nta bindi ni igikombe cy'isi ku nshuro ya 20. Amakipe y'ibihugu 32 aturutse ku migabane yose y'isi aratangira kwesurana muri Brezil kuva tariki 12 z'ukwa gatandatu kugeza kuri 16 z'ukwa karindwi. I am not sure. Yekuza ko ne wa mukecuru nta wakiri nduruki. Ariko ne nyana. Ariko ubu ntiyica. Kumura rwose ngo neza. Ni ndatwe nkuko rusisiranya yiririmbye. Ndetse ahubwo nta nubwo igikomisazi rwose. Igira imico myiza kuri. Ni nyana ni mama. Ewe, aho rora yagiye rora iragiye. Ariko ubu n'amatungo yanjye nyitaho. Bese dawe muri iki gihe utitaye ku matungo yawe. Bavane yagafunga. Ihumure nange rero ntabwo izazongwa. Wonye suguri kandi. Kare mvuge kutazanganya ikomera komera rwose zakuragira rwose umura kandi nanye nzagushimira eh maze rero ubeho eh bite bya nafa komera komera sisira Neza. Yego. Usukuna ushatse. Wanjatse se. Sikyo ntagira imana ngo mbone rutinduka kundangira hano ntari kukubona. Tinduka se yamenye byari ko rona inkizo. Wabaje kwambanza ariko. Abarutse ngwe. Na kushatse na kubuze rwose. Be ni inkiza rwose. Nkana ko ntacyo meho n'umusa. Ayo menya urutari wanenye aho koko. Bishwe rwose niyo inkizo. Aho ni rutinduka kundangira. Kuna kwa gororio hii. Soma ho wakuza ni zijawe. Zana shaa. Hako subu nina mahoro. Nga mahoro la. Na hindi hugu ni jawa mnimo amba zaga. Mnima. Mnima jamburijiza hugu. Chajila mafranga. Hako hundu mnima nda wizeji. Wama kawai rose. Yati shajarima za kuindemiji. Kwa zumu nufitu mnima ubu hiji kuna vuga. Nogu hala wanchu nabuza wanya kichaa taburima. Ingeme njya nkora zivanze n'imvune n'umuruho w'isarura wa mugabo we rusesibiranya akira nihera nihera ariko se nangahe mbere yo kujya kureba ko hanubwo naba ntayafite sibyo ngo ndaguca menshi makeya da ariko ibyo kugaya byo ntabyo ahubwo ndagukeneye cyane ukeneye pe ndakeneye umurima ninde yongeyeho birakabije ubwo rero muri ko utampabi kuko Hacho hamari ari habira no murima
abone amafaranga ubuca ni 20 gusa 20 ko yamanaye nkimara ubukene da ndabanza mparebe ni wiburira ntukeke ko ntashaho kugurira da no muri ndagukurira kuri urugo kegamano njya kuyareba ndonyaruka ndagiye ndaje rwose none hanyazanye ntutinde rwose ariko ndazana nabagabo bakudukiranura mbere yo gushinga imbago kurasa nabagabo uramenye ntunze nabagabo kunteza amahande urabyumve nabyo kubera iki eh nuswa karima kubungu abantu ari babyigiramo kugira ngo bitazagira kuri komine bagacibwa ibihano ntiyo byageze se tora ministre w'ubuhinzi adatanze uburenganzira kandi bikaba byagombye kunyuzwa kuri buru ministre ministre cyaje kugitera hejuru cyane turere ariko rese ko twagize imana tugasanga nta bamwe barimo akakabari no yakabari umwana wagize ngo ibyo bintu kunumva uri kuvugira hejuru cyaje kandi wongera kuvuga cyane n'ubwo ariko bimeze ndabwo ni byiza ariko najya kuyazana twimvikanira tukumvikana nta bagabo ntaki abagabo nabo kudutera rwasira tumaze kuhambaye uga bakajya kutireka ku ministeri ngo twaburije amasambu uramenye mbese ubundi abagabo nabiki kutujya kwivugana ntabari bahari honese ubu sije ntunyizera aya ndakwizera ubundi uyu munsi nigeze nkugirira iyi mpamvu ugenda wazana twumvikana ariko byanahuze ngo ubundi ijambo ni rya babiri aho ugenda ugenda duhurira iryara kwa gakwaye aho duhurira umurimo wanjye uri hafi yaho ngenda witinda huko ntugire ubibwira kandi ndarusigarane utagire ubibwira ndatebuka ereka nanjye ndwice turahurirayo ndaje rwose Je ne sais pas si tu es là. Sisi nta mafaranga nyiri 20 wariye wowe bampa amafaranga ufite amafaranga wowe 20 cyangwa ndaje kongoga ndakufuna inkweto ntahetse nihingire ngongere ukoze hasi ongere ukubite hasi urebe ngongere ukubite hasi ndagapfusha ndagira ndagutema kandi ndagutema ndakakinkanya ntema ndagutema pe ntema ndore ntema ntema ubwo sigare twaze ibintu ntema ndagutema ntema oya ntema ngaho Sambia ni mwenye jiri Nda fena jaye Uzamenye kwa data jaye Koko Uza sibira Dajie dasa Dajie kandura mwene Sambona Uzanji Ujanji Sha ujanji Ura mhijira Na kubuna mwete ujanji Jenda Sha nubani sambia njuri Yuka iye hasa Uzamenye kwa data jaye Uzanji rute Ujanji sha Jenda Jendi ujiye kwa sen Mwene sisira nye Raka sisira wani mwene sisha Jenda Puh Enda fata nimi superi bijawe Dore nimi kuma bijawe Jana Enda wa mwa. Sike. Dariye usisira nyaro sinade biki. Aho nguzaje kundega. Sije kundega si uzaje kundega nta bagabo. Nta nyandiko. Ko se ndindu za ku ndindu za mwumva. Cyane. Cyane rwose ndariye ikizabanza nk'umuti. Sisibiranya rangi naho jewe. Abaho gorekanye gufata mara gacupa kamwe. Benesura wanamvugishije cyane. Vanese gihamye. Nagira ngo mbwirire na papa zitegure azabwire namwe mu nshuti zi ngo bazaza batuzaniye n'inzoga ye mwana wa ngo bazaba batuzaniye inzoga niko yambwiye kandi ngo babo barabyiteguye ego mwana wa zigaba ngo babo barabyiteguye ego mwana ibyo byabaye he umuntu tutarabona none ngo azaza tuzaniye inzoga munganye yewe mwishe umuco koko birarangiye yewe muzajya mudutura ibintu hejuru ngo ngaho mama namajyambere niko nuwuhe Niwa musore wajyaga akunda kuza kunsura hano. Aha, mbese ugira ngo abasore bazaho bose kugusura niko mba menya. Numwe w'igikaro ujya akunda kuza ari kuri Suzuki. Umwe ufite na boutique hepfo ya Segiteri.
Eh go mutayi wacu baba mwene nde. Se twamya siro Pauline. Aha, urungano mawe yarumenye urundi rungano. Mm. Yewe cyokora myasiro wenda muzi. Yewe ubwo numugore we ni nyira ndatwa Teresa. Cyokora ababyeyi uko mbazi ntacyo mbavebaho. Na abanyange so nziza ndetse bagira n'urugwiro. Niba n'umuhungu wabo rero ariko yabakurikije, nge nduva ntacyo nabirwanyaho. Ariko byo guhutiraho, simbishyigikiye na busa. Umva nawe kera, umuntu yagiraga umuranga. Agateguza mbere y'igihe ndetse baba mwana bagashyikirana mbere y'uko imiryango iterana. None byose umwarabyirengagije pe. None ubuse mwana wanjye, uragira ngo kuko mbibwire se urabona muturukashye. Eh? Uzi ko koko namwe mugiye kujya mudushyira mu makosa koko? Ariko se ko ariko yambwiye kandi niba ngo kabararangije kubyitegura urabona nge nabihinduraho iki? Aha, akubwira kubwira iki? Yewe, ndafa kubimubwira. None se ko ari we nyiramategeko ariko kwaza kubyakira simbizi. Ese ubundi uwo musore urabona hari uko yifashe? None se ubundi ufite butiki? Uramushimiye butiki uvugaho wenda si umufroderi? Aba bagera bari ugasanga ibyinshi babyiba, baharamuka bafashwa ugasanga barasubira mu butinde. Usibye ko wenda igihe umuntu afite n'icyo gitekerezo kenshi akunda ko mwishingiye isezi zikaboneka ari uko bamaze kubana, mbona njye uwo musore ashobotse da. Aha, ubundi wamuvuga se nabi da. None se ko n'inzoga zikunda guhemuza benshi mbona batageraho, yinywera ka fanta gusa. Ha, umugabo n'icyo niyiziye, buretse uzamumenya mubanye. Cyokora mwana wanjye, nanjye nifuza ko byakubera amahire. Utageze ngo ni bucyari mwudiwe boshye umutumba. Cyangwa se ukaza kuruhira hano. Naho ubundi byihorere so ndabimubwira. Eh, kandi nubundi ntumwa nti kubitwa. Simwiriwe. Mwiriwe. Yirumina. Mwiriwe. Kwemuganya. Yego. Yirumina. Kunyiza hano mwavuga mu gatatu kamwe. Reka twivugiraga twiganiriraga. Kuko se Oya murabeshya aho muranzinzitse rwose mu nzizi z'ikintu. Twijaniraga gusa. Ntimpamo? Iyi ahubwo akira gatewe uruhuke. Mpambe nicaye da. Ariko rero urambwira. Aho mugenze ikintu rwose. Oya. Imunganye. Kandi njya kugarira iriya nyana. Hanyuma ujye kureba ibyo utunganya mu gikari. Inzwe na muganya. Kirumina. Eh. Tuza. Eh, tuza nakubwira. Oya mbira baba yewe. Mbira rwose cyo mvugaga. Eh, reka nkubwire. Furatite. Eh. Ari amagambo umukobwa wawe yambwiye ngo mugezeho. Yewe. Mm. Ngo afite umuhungu umunuganuga. Umunuganuga. Mhm. Muganya. Ndetse ngo mu kwezi gutaha bazaza. Eh? Kwa bazaza? Yego bazaza. Ndakareka. Iyi byarakomeye da. Ngo ba mwana ba bazaza kuzana inzoga. Ndakenuri. Umuntu utaranabona? Ngo azazanye inzoga? Eh, nanjye byantangaje. Ariko nuko byakira uko biri. None se ko nta busubiza umukwe inyuma. Yewe. Ndumva ari kugera bikomeye cyane. Kuko se. Eh, niba rero ubyemeye. Wambwira hakiri kare twadusaka nka twanika. Ndetse hari n'udutoki tw'utunyagara mbona hari inyoni zaba zarasagariye. Yego n'ubwo bazizanira izabo ariko nibura bagasanga n'impisho zacu. Ariko abagore muri abagore koko. Uravuga amasaka ugeze no muntu uki utarambira no muntu wari uzaza kunsaba umugeni. Ndimana se ngo ko ari irebo mitima y'abantu mu bwoko bwabo. Ikitangaza. Ariko abagore natwe twakuboneye wishyana. None se. Ubwo se utarenza kuvuga ibyo byose. Kore ibyo nakubwiraga byari kukubwira uko twabigenza. Umbajije izina ryonyine ntibihagije utihaye abagore? Iryo se warimbwiye. Warimbwiye. Yewe, umusore rese nibuka izina rye. Nawe waza kuryibariza umukobwa. Icyo kwari se ni Myasiro. Irindi niba ari Justine, niba ari Celestine. Myasiro. Yewe, uri uramubona. Uri utuye hariya hakurya hafi yo kwa Yohana Munyandamutsa. Yohana kwa Yohana Munyandamutsa. Myasiro. Myasiro. Ndamubona yewe. Iko kuvunika ni mwene ntuza uyu nguyu ntuza uyu musaza yose kwita Imana rubaduka yiwe. Eh, ni mwene rubaduka. Eh, no naho ngo ni Justine ngo ninde ni Myasiro Pauline.
ni Pauli ni Shenge. Nari nibagiye uko. Umva se. Nyamara nyamukobwa yari yamumbwiye. Namaze n'abakecuru. Umva se. Ndabona nta kibazo kirimo. Icyo nshaka gi ninka. Nta mafaranga cyangwa mugiye n'ubuntu ushaka. Nka niyo nziza nitanga n'agafumbire. Arikunda arakizera. Ndamuzi. Inkwanza natunze. Njya numva ngo n'urwago rwe n'uruvuna muheto. Nzaba numva izo azaba yenze icyo gihe. Wende ubwo arizo ukwe nukuzajaga mu amazi akanzanira. Murahoye mwe n'urugo. Yem. Murahoye. Yemo kwa rusisira. Ye. Muraho. Mese muraho. Muraho neza. Yego. Hey. Nyasi muraho neza. Mukomere mukomere. Muraho sisira. Yego. Kamera komere. Amahoro. Mene na amahoro. Inda kari kumana. Karag. Turi abantu di. Baturegera vuba. Mukomeje, mukomeje, mukomeje. Yego, zanene ngukumira. Gasi mutambukana munsi. Eh murakoze. Ese abikambire ko badakoma bari hehe. Abikambere barahuze. Hey. Barahuze da. Muraho. Yemwe mura. Onene. Muraho mura. Ndabona ni umusaza ntabwo muze. Ese muraho aporida. Ese gana aporida. Yego wiriwe wiriwe. Wiriwe mwiriwe. Inzira ngo ino. Eh na. Eh ngwino. Eh. Erega ntutinze wa mwana nari ntumye munya harimo nyironye. Eh. Eh. Nari nabimenye da. Eh. Eh. Ingakari agatebe icara. Eh. Ndereje muraho musaza mukomere mukomere yego yego akaze mukaze ari makire murewe eh sirizo buryo bya muntu rya ba kamwe mwe wahora ni iki mejeze nuriya mwazanye waje gutwaje kikira kiro sikira nanize ko ntabasanga imuhira ntabwo ndabyumva none ndabona intumwa natumye yaratumitse ibyo rwose cyakora ubundi ndateze mu magambo nagira ngo mu makanya mbabwire ibyo uruzinduko rwanjye vuga vuga uze kandi nabyo hari ikibazo da banze umpere Apollinaire di abasomye yampaye yampaye nibyo none cyecece none none Myasiro ngaho kagwa karyoshe kamiri kamanangu yabaha Myasiro namuhaye ijambo niwe mu makanya murakoze musisiranya kabagendereye kandi abone urugendo rwacu ari ruhire kuko twaje twisanga kabyare kabyare impamvu ariko y'uru rugendo rwacu nimwe gusa nuko basaba umugeni niyo mutwemereye batubwira tugashyitsa agatima mu nda mbese amagambo nabwiraga nayo ntayandi maze rero maze ntange Akamero Myasiro urakire. Ariko menya harakotse niko kari kubitera. Maze rero Myasiro ndabumva. Amagambo mbwende bimvise. Eh. Kandi ndashimye. Ariko rero abakobwa banje ni benshi. Harabasabwe. Harabashingiwe. Yewe ndetse hari nabazindutse. Muri abakobwa banje mwifuza guhe. Sintinda sinzarero dehuka. Umuhungu wanjye yambwiye ko yashimanye n'umwari wawe witwa Munganyinka. Niwo nta wundi. Munganyinka. Munganyinka. Cyakora umukobwa wanjye koko Munganyinka arahari. Kandi izina ryo muntu nyine. Uretse nibyo ariko uranyumva Myasiro? Ndabumva. Umwana wanjye aracyari muto. Arakura. Baracyari no mu ishuri. Uranyumva? Ndabumva. Ikindi kandi umukobwa wanjye afite banyirakuru afite banyirasenge afite basaza be yewe ndetse n'abakuru be mbese afite umuryango cyakora ku bwanjye nubwo akiri muto kaba nakiga ndetse nk'imyi mugeni ndetse n'abavandimwe dore bari hano uba afite inyinyimira yagira icyo abivugaho umugeni uramuhawe ibyo rwose
se inkuru ije mu magambo ndabasaba ijambo kari ku mana ngaho vuga amagambo nyasiro yavuze naye kurikiye ibe murasomaho namagambo mushubije ndayumvise yumvise ko ari amagambo meza amagambo rusisibiranya avuze rwose ku bwacu numvaga ntacyo twahinduraho uretse ko umukobwa wacu ari mutumwa ingasiyibura rwose ingasiyibura rwose cyakora cicika mu bagore mwe rusisibiranya ndabashimye abasaza nibyo koko umukobwa wawe munganya inka afite umuryango nanjye nje cyanzinduye urambwiye uti ntarakura utiye waracyari no mu ishuri ibyo ndabishimye ariko twabyirukanye kuva kera uzi ko ndi umubyeyi nawe ukabaho rwose uwo mwana rero nzamwirerera ariko ubwo tuzanakomeza gufatanya azaba nshitse wose aracyari uwanjye nanjye rwose nzamurera ugumye urebe undebere ugire inama naho iby'umuryango ubwo ngubwo muzabyitegura muntumeho mwatumye ku muryango wose wateranye inzi bamboni nanjye nifuza kumenyana n'uwo muryango kuko umugeni ni gahuza miryango ubwo rero hasigaye ni ukumpa umunsi nkazaza maze uwo muryango wose tukabonana uwo munsi ariko kuko ari uzi ko wifite njyewe nabwo ahe umugeni sinamukwimye yewe ndetse niba unashoboye ugende ugaruke nakwimye umugeni se murakoze rwose ariko reka nanjye mbake ijambo yewe rusisibiranye ninde wakwima ijambo muri uru rwapo rinaha amagambo myasiro yavuze twayumvise mu by'ukuri myasiro turakuzi duturutse ikantarange so na sokuru bariya ababyeyi bawe twarabanye nibyo musaza amagambo rusosora nyakubwiye ndumva nyakemanga dorere urakemanga ucyapuri nawe banambuye abana reka mbabwire ntabivuge numve ndumva nyakemanga nanjye nguteze amatwi dore umwana afite umuryango erega ndimuze mwica umuco nyarwanda mwakabyaramo nguko byavuzwe afite umuryango none ugende udushakire inzoga hanyuma udutumeho natwe tuteguze imiryango mbese bose baze bakubona nibyo nibyo manambuye abantu ndabivuza Apolinari oya rero ayo magavuze sinyemeye yewe sinshaka kurusha umuvandimwe nagende yitonde azaze aje ariko rwose oya nibyo rwose nibyo rwose nabishimye nzabatumaho umwana nibyo rwose myasiruye umwana n'uwanjye ninjye w'umutegeka wowe ugende witegure inzoga z'imiryango nakubwiye uzazuje sinjye wukurusha uyu mugabo n'umugabo n'umugabo yavuga n'umugabo ese nkunda kuzarira mu misozi oya nibyo nzagutumaho muteguze nze nje nkuzanire inkwano yawe ni nk'amahembe rwose nyikuzanire n'isinzira nibyo rwose nibyo rwose nibyo bakabona ko bano umuntu sikore tsamwe nari mwakagira imana mwabona rusisibanye itwaye ariko twagerana umva ko wabuze ibyo yari byinshi gye ewe si yitwaza ngo ntabagabo ngo ntakimaze azambura abantu ko kuri umusozi bose koko yitwaje ngo ntabagabo bahari mwiriwe ko rusisibiranya mwiriwe ye mwiriwe mwiriwe neza rusisibira abanyababi mukomere amakuru ngaho turi aho
Nibite se kwizinzira utarugiye gwa kwizinzira. Ntabwo naherukaga no koko. Eh. Imvuye ruguririya. None nenje kureba ko yanyana yamenyereye kiraro kimeze neza. Inyana. Yanyana. Iye inyana. Yanyana yanjye sintabwo izi. Inyana yawe. Ngira se gyewe. Eh? Ko ntanyana yanjye ugira? Ngira se kare. Ushobora ko wibeshye wenda. Usubura komije. Eh, nabona wihaye kunseka. Ubwo se urakomije. Yende uvu nkinisha ndo ugomba kunkinisha oya nyababi oya mbwira urakomeje uhubu inyana yange bihogo ntabwo yizi ugira inkarya erega none ndo mvugiye no kundusha inka ntanka yawe nsi eh wose ukore kundagize inka mubigenze bitu umva rero sisibiranya twe kukomeza kuganira duterana ububyara rwose genagira nanje kureba yanya nange kwamenyera ikiraro ushobora kujya kwinyereka ibyo ngibyo byo kwitangira kunseka kunseka ndakubwira barakumbwira ndakubwira ntanya nayo ntunze erega barakumbwira ngira ntanya nayo ntunze wa mugabo ubyumva umbabarire barakumbwira ngira ngo namagambo y'abanyarwanda umbabarire kubimpamo ntanya nayo ntunze izina bigiye kuba umuntu rero wewe rwose ugomba kuba umuntu nyana wayimpaye hari ibintu byo kumira kinyana nange nayo ibyo dutangiye kwikoshesha ngo ese ko numva musahinda rafiki aho nawe gutumye urabi ngo nakuragije ntanya nafitanye nawe Hanyana ywa kugose. Oh inyana yange nokwimpa rwose ntabwo ibyo ngivyo ntibishoboka. Eh bugiye kuzaba rusisiranye sisi abantu b'Rwanda bose. Sikanduza nyine. Yemwe ko rusisiranye. Ndakwita baye. Ndakwita. Ugomba kumenya. Ese muri mu kigo numva musa n'abatongana. Urawo muri hapfuye. Amakuru kimuri hano we. Amakuru yange ni meza. Nakareka. Bamugabo we. Sinakubwira. Hano hari umugabo yandembeje arambira amagambo y'amatakaragasi. Ari nkubwira amatakaragasi nkubaza inyana yange warampaye. N'amatakaragasi. Ugomba ko nongera kugira icyo mubwira. Niko umugabo hanagiye kunyobira ye yewe reka nanjye nanje kureba ka gafaranga ngaho da ndangaranye koko ngaho da kandi furaga twanye nakugurisha igihumbi ariko ndagitangaza nawe zengera ngo nijye genye nereka nawe yagukarabye ngaho ntawa banterejera mbese amafaranga wampaye yahe wowe oya rwose rusisi banyu wowe yampaye wowe muri hano wundusha amafaranga wowe amafaranga y'igihumbi nakugurisha wowe yewe nyine uramenye nawe ni Nawe ndi buri mukagambane kimwe na nyababiri ndabisabye. Umva ko arakataba rumwe. Umva ko arakataba rumwe. Nureba ayo mahugu yawe rwose rusisi biranyugiye kutwigarika utwaye mutwara amafaranga none numvise ko ari amafaranga yange rwose igihumbi ubu nguraye bagiye na kanya. Muri ha. Nizi ko ari Muri hano nawe kuko nawe umeze ari ni igihugu cyose ugiye kugogoza. Wani umwe umugore. Niba babantereje rwose igihugu cyose cyo kucyokubuza niba babantereje oyo kigomba kumenya nanjye nanjye byo bisanzwe kugukomera bya nafa kumenya ndabiyamye mu gacu umugabo n'undi zimwe heje unibi ndabiyamye oyo rwose umugabo n'umugabo ameze nani muri hano n'amafaranga yabampaye niba arakagambanye amafaranga yongiriye mu gika mujye kwa burana abandi bajye nayo mujye kwa burana abandi fanya wa rugo yo ndiye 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 kwa kwani uyu mugabo nanjye ndamuzi usisibiranye ndabona so guze 2020 umara w'ntabya pe ndoko taraka kwa Yewe nawe buri munsi wanyo yuvumba we ntagira na rimwe ngo avumbye. Nitangaza bihura ariko. Ariko ubundi umuntu w'umugabo akubitirwa iwe pe. Ye ntagasuzuguro katari kare. Bigorere baransuzugura ariko nagi ntagira ngo ndimbwa. Bazabariba. Ayishoboka. Sigango. Igenya. Igenya gyo banyamo. Ah.
naho ubonde ntutisubiraho no kukwica bazakwica ariko ubwo rwose wakwihanye kuko amayira kigendwa ariko ni hanyane cyo aha reka mfe kugira ndari hanyane iki na hato utamfana ngo nange ndumvise ariko anu wanyisha ariko nakazi ka ubihurire ejo mu gitondo ejo karekare ariko diginya cyavuye n'inge wanyisha ni mu rwose higenye iri n'iri ngiri yose bayarandaguye iyo ariko ejo mu gitondo azinukira kwa bugu mystery bareje gusa nta kindi nta ewe izi nkuri ntabwo zapfa ubusa Oramusa sisira. Yego. Hmm. Baba ntwari bitabye. Hmm. Eh, ni nongeye kubifuriza ibihe byiza mwe mwese mukurikiye Bishya Byiza TV mbibutsa kandi nibisanzwe gukanda subscribe nutarayikora nyamunika witangwa n'abandi wicikwa nawe kandaho ubundi unakandi kuri bakazogera ku mutuku kugira ngo ibishya tuzatukugezaho ikiganiro kigiyeho byinshi bitandukanye nk'uko tubona notification Vuga ko byagenze byavakanye basanze wange nta kintu twavuganye nta kintu nabatwaye sinakubwira banyenzaho bansamagwa ngo nimbahe kumayoga nahishije mbabwira ko rwose ntanzoga nahishije yo sinakubwira uyu ngo atangira uyu ngo uyu muri hano nguyu nikomeza ngo yangurije amafaranga ngo ninyamwishire ngo nabaje kwisengerera mubwira ko nta mafaranga yigezamo uyu ngo nyababiri nawe araza himba ngo ngo yandageje inyana ntabuguhaye abe usoko wunuva waragize umuntu inyana kuko ntimunandikirane cyangwa ngo muture n'abagabo mubamenyeshe uriye byanafashe yarahimbye rero nagiye kubona mbona bwa mbere na mbere ngiye kubona mbona azanye isuka cyabura nararahimbye ntabwo cyakaguze hano ntabwo ari mu isuka promesse range nyene nari muragije rwo mbabwiye ko mucecika ni muse wongera kuvuga ahubwo ndamufunga ngiye kubona mbona ipfo mu bwatsi wanjye arimo arimagura ibyatsi ngo arimo arahinga ngo twara ugusa ngo yampaye 20 byahehe umesiri ko uzi ko umurima ukomeye koko ukemera gutanga amafaranga yawe ntabagabo bahari cyangwa se ngo bimenyeshe n'abategetsi nkamwe mujye nkino abanyarwanda umuntu yimwe ngo ntwamukubise koko umva cyeka nta umva nshaka hano ni inama bara mukubise cyangwa ni mwamukubise ni inama bagiye sisi nawe cyicika kana mu umesiri twara mukubise kubera ko rwose yaduhe mu kije nta wabihakana ibyo ngibyo twara umva se wowe witwa ndi hari Kene twamuriyana. Umugabo urabiranya namugurira amafaranga 1000. Ambwira ko nagurisha ikazo zaranyishura. Habano nongiye kuyamwishyuza atangira kumerera nabi. Arahakarira atsemba. Havuga ko nayo nigeze muha. Hanyuma se wibitwa ndi? Kene twanyababiri. Uyu mugabo rwose namuragije inka. Nyimpa kumanywa izuba riva. Ngiye kumubwira ngo asubize inyana yanjye ko nifuzaga kuyigurisha ngo nimare ubukene antera utwatsi. Inka arayakana. Jene twa byanafashe kirime ntimwe wanafashwe we ne oya ntabwo ndimvisereza ngo witwa ndi byanafashe kirime ntimwe ne uteko ronko mamashi sa sekuru zawe jaka usubiza ibyo nkubaza gusa uyu mugabo twaguze umurima mpa amafaranga namaye rwose amafaranga 20 20 ndayimuha hanyuma ngiye kuwuhinga arambuza ngo nta mafaranga nigeze muha mukumukubita se mwese mwari mwahuje umugambi ngaho bambarize buretse Ngano runi muzani mpapuro z'amasezerano mwagiranye. Niba nabaga mu bavuge. Eh. Baze kubyemeza. Ngaho we muri hano. Yaho. Umva giye rwose usisibiranya asanzwe ari nshuti yanjye. Namugurije amafaranga 1000. Ni ntere igihe. Nabajije inyandiko. Niba ugifite vuga. Niba ntawe kandi nabumbye. Ministre kwizerana birasanzwe. Nta nyandiko mfite. Agende nyababi nta nabagabo. Wowe bisibyana. Yaho. Umva rwose umugabo twariho tuganira. Tuza kugeraho ambwira ko afite umurimo nkaba rero rwose nari mukeneye cyane muhe 20 waguze umurimo ntabagabo bahari ndagapfa nta byanjye nta n'umutegetsi bwa komini naramuhaye pe oya nushaka ko inaryango mina zanye byinjye ubutegetsi ntabwo buzire
mwese mutega matwe kumwiyemeye ubwanyu ko mwakubise uriya mugabo usisiranye kandi mumukubitirwe mu rugo cyishuga cyatwije cyacyeke amafaranga fata amategeko ngiye kubagezaho kandi wonye no gusakuza hano hari ngufu za komine imyiregure yanyu ntashingira ifite nta imenyetso mwatanze none rero buri muntu agomba gutanga amafaranga y'indishya kubabaho byanze bikunze ibihumbi bitatu kuri buri muntu bitatu nababwiye ngo iki ibyo rwose nababwiye ngo iki bigahabwa uwagira urugomo ariwe uriya usisigaranye mukavuga kandi ariko muyatanze nta urenga ahangaha n'umwe bitabaye ibyo ngibyo murafungwa kugeza igihe muzabona ayo mafaranga mwabyumvise uretse ko munatubindikiranije hanyuma ayo mafaranga twagenda nategetse byarangiye kandi ibyanyu byose nabyo yego mutware ntaburana n'umuhamba ariko rwose mutubabariye twazayazanije ese ubungubu hariterwa yiteguye noneho rero mwe muhagaze gato nuko yazana yose uko ari 900 nta n'umwe agomba kuvuga usisibiranya uwo mwasagariye kandi nongera kumva n'undi rugomo rubaturutseho na gatoya nzabafunga nta mbabazi muzagirwa na gatoya nzabacira amafaranga ntawe ngo yakubye kabiri mubizirikane mwumve mugende nzokugenda munsi mugize muzagaruke ku nzira mwikosoye se muvanga I'm going to go to the house. Akira abakunze ko umuntu anwe wenyine itamanuka ibyo se umuntu wenyine ntakajyamo yewe wampaye byiri nzani indi n'ikirahure ikirahure nashaka kihorera ndanyweshe ntakinyweshe ndanyweshe icupa none mfite inyota cyane ibyo none ubwo aho ndero muri nzira mpereza nanjye mpereza muri iyi minsi imana yansekeye ndabona ufite akanyamuneza kuko buri minsi nzi abantu nagushije amafaranga abantu b'abaswa bampaye amafaranga rwose mu buryo ntatekerezaga bari bakuri imideni se reka da abantu basagariye abantu iwanjye baranoza barandishye baranigagura sinakubwiye baragukubita barakubita turiya amafaranga tumwe ni abantu babacira baguha amafaranga kugira ngo ni amafaranga 900 wagiye kubarega ariko si uzi ukuntu bangize amenyo aya ngaya harwara yawe ntangara baratikaguye uzi ko ntari narebye ahubwo ningira imana azafata naho ubundi bari bamaze muto nizeye ko babahamye bihanukiriye yahise baca ibihano rwose kandi bahise babitangira aho ngaho bihurira ariko ahubwo buretse amafaranga asigaye urumva ubwo ntabwo barayampa yose niba yampanza gutumira dusangire tumwe dushishe ariko uzi ukuntu ugukunda tuzanaganira iyo washaka wari ukiri muto nagushingiye umukobwa wanjye w'imfura mu nganyika wamushingiye se ko mfite umuhungu bangana si ibyo se noneho birahuye ukabona ukaba umwana wanjye na bwa bucuti bukajya ahagaragara nta kibazo rwose numva se ko umwana wanjye uri mu nganyika ni mu nganyika amuguhe rero ko arahanda akicura mpaye nka y'igitare nzamuguha nanjye mba ndoga data rukaza bigondo enda rero enda rwose ndagushimiye rwose sijye sinyambije reka ni ntahandi abwira umuhungu wanjye yitwa Rutinduka oya rwose ni umusore w'intarumiko sinzi niba umunsi hari abana wese nyobewe si uwo musore ujya usengera urwago ruryo shepfo ariya yee nu uramuzi icyakora nta nka ntunze maka na ka kanyana wari uzi hambere aha kishwe n'inkubasi kazi inkubasi mbese karapfuye
ko umuhungu wanje afite amafaranga da yambwiye ko yanazako ugushaka inka ayo mafaranga maze kuyabona wayagurimo yewe mva nguri nzira gese ndandushya yanshaka nta kibazo dore ni 2020 20 gusa zayashaka urumva maze nabya bindi mwe bajye bajya mu byo kuzadira birorere birorere gusa zikora umusirimu nimpamo umukobwa wanje nijye bamwe byariye yewe nijye mutegeka uzaza umunsi rwose witeguye ariko wabimenyesheje nzakumenyesha ubwo maze mukwe nanjye nzabwira inshuti nke zanjye mfite nkeye nta nubwo nzirwa nitwerereza mfite ibitoki byanjye bikomeye yewe nzashaka n'ikigage mbese nk'ibibindi nka bibiri n'amakazi atatu y'ibyeri nawe kandi muzamwitwaje impamba maze muzatujye mu misango ega ndumva we warabyiteguye urakoze rwose nzagutumaho ndumva nta kibazo uzantumeho rwose nzareba umuhungu wanjye bajyaga yitwaza ngo yabuze abagenera abageni se baburiye he ko abageni aribo bariho ahubwo ni urwitwazo reka nanjye nanitwaje agahamba ngo urakandi gacupa hanyuma dutahe akazane tugusomeho dore burije kandi atahana kure twahundi uzana inzoga he tuzanye inzoga nazana inzoga tuzanye indi inzoga amafaranga akora yacu uraho neza rutindo yego iza kuzwa reka ryose amakuru k'iminsi yishyira ni meza de ese ko mbona wambaye neza aryoshye uyu munsi sinzi ukuntu byagenze koko se use se bisanzwe ndabona bidasanzwe uryoheye ijisho pe noneho wa muntu nakona ari yica ohese aha simuvuze nzamuvumba ubwo se ni ugushaka kunyinja ahubwo mbwira ari waho ugiye ndabona wabikira atari gusa ngiye mu misa wese ko ari ku cyumweru uyu munsi iyo misa se utajyaga wumva ubu nibwo wibutse imana ra ari nsanzwe nyumva da ndetse hari n'agacuti kanjye ngira ngo tuze guhora misa nisohoka byaba ari ibyo ahubwo njyewe se nkubeshye ese ako gacuti ni kandi umwungu umutima ra ni ukuri ndagakunda di ntukazi se mubwiye nande se hari we wajyaga kumumbwira nuka wa mumpise ariko urahisha ye bamise wavuga ngo ni inshuti yanjye none umise ni iyawe nzaba mumenya none se ko uzatinda ukabimenya none se wambwiye nyine ko nzatinda nkamumenya erega ngo n'ubuzaheka ntumwishurume kubizi se inshuti kanjye ni munganye nka Filomena Filomena urebe kwa rusisibiranye yewe urebe kwa rusisibiranye urya se si mwiza di mbega ngo urishuka nishuka se nishuka si ko wasetsa n'uvuye guta nyina urashaka kumwambura wese kandi kabahungu b'umwaje nk'iya bitanu wese wehe ko hari uwanjye mama shenge ndetse n'ejo bundi buriya nzajya kumukwa komera gusa se ntiwari ubizi simbizi da njyewe icyo nzi ni uko uwo mukobwa yasabwa akanakobwa akaba asigaye kujya mu kiliziya gusa reka reka ariko uribeshya ntabwo nibeshya rwose ndavuga ibyo nzi ubwo se n'ishyari ugize ko atari wowe nisabiye ishyari ry'ikisi ntashyari mfite rwose ubwo utangiye kubwica rero ntukibwishe ye urabishwa n'ubusa ntukibwishe rwose dupfike ntukibwishe abakobwa b'ubu ndabazi marashege mubonye mugenzi wanyu yasabwe cyangwa hari umuntu uganuga ngo tugere ku kisi cyane cyane yari uwo mu ruta ubukuru reka ye ubukuru se ari wowe wabwanditse mu gahanga se ntabwo muzi ko mu ibarura ry'ubushize basanze muturuta ubwinshi baruta ubwinshi se n'ishyari bihuriye wase waharira ayo magambo yose uvuga nayo igituza rwose nta shyari mbafitiye yewe keretse hari amategeko natwemerera tukajya twishakira utunyana tukagerekaho n'abakecuru abakecuru bazasabwe n'abasaza ikibazo kiri he yewe ndabona umukobwa agutera urundogoro uzi ko mukunda ndetse ukava wanavuga nabi reka nkureke naho ubukwe ntabwo nize wakagira umwana warubwisha warubwisha ahubwo ntabibamba ahubwo reka nkureke mujye kubonana nzaba mbona muntumira ndabona na Filomena wawaje niwe koko reka nikuremo akanjye karenge ngaho genda atanagira ngo hari n'ibyo nakubazaga ngaho genda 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 muraho Filomena raha neza rutinda yego mukomere mukomere amakuru ki yanyu se ni meza se wari waje mu misa se Filomena wari urizira ko n'umisa aribwo bwa mbere uri inyise ntakumenye se namenya ndede ubwo ntiwigiza nkana yewe ndagiye aho tujyana batasigaye turere turere naka kanya se uragiye tutaganiye ndihuta cyane yewe ndashaka ko tuganira cyakora
Ayara wa sendaji, urawona wila bisozi na wala guranjia njina niki chizuba kani dira watu jana wala nsizi Nga hoje nda niba wii huta, usibuja kuna shahako tu ganira Ayara wa sendi huta Yeno ni wachira kakandiko, usiku kamera muzehe Kamereze uva ni huta huka wanda watansika Eee Ndure wa mazikuringa Hali nanyi mfita wa shitimu hila wataza kuza wakamburu Eee, nga hoje nda, aliku nize kubuta tuza ganira Eee, nga hoje nda, uirirugwe Eee, na huta Ariye ko yaro de sha kendo eh jana jana gata ye ko yaro de sha sawi de kono sagi bimi gisha to nyaga cyo ni mane bigiye mu ariko aho ni ariko bye no nyine papa uri munganye yego yego Yego. Hari umusore umpereye runo rwandiko ku kiriza ngo ndubazane mwakire. Yewe. Eh. Umusorekera. Umusore uha rwandiko ngo nzanire. Umuvandimwe wanjye rusisibiranya banje kugusuhuza mugira amahoro. Kuyonindira. Nkuko twabivuganye kuri ya magambo nkubwira ko nzabigeza ku muhungu wanjye nkabona kukugezaho igisubizo kinonosoye ndetse tukanabifangura vuba umwana wanjye yabisamye hejuru kandi aranabyishimira cyane ngo ahubwo nguwo ahubwo nguwo umukobwa umugwe ku mutima yamushimiye ubwiza amushima umutima n'ubwitonzi none rero unyitegure kuko twabisezeranye nkuko twabisezeranye ko nzabikumenyesha hakiri kare kugira ngo nze gusaba nkanakwera rimwe itariki idapfa idakuka ni ya 20 zuko 20 nkazahajya mu masaha 4 nkazahajya mu masaha 4 mu masaha 5 ndizera rero ko duhuje kandi ko iminsi isigaye hageje ngo witegure ni jyewe nguri nzira Claudiane ndabyemeza ndaje ari kuri he bamukaye ndaje ndeka hari mu gikari hari utunyabusa twutugori nari nanitse ni kugira ngo turebe ko tuzabona kabuto ubwo nitwo nari ndimo gutera inyoni ziva muri biriya bivuma nuko maze rero unteze amatwi baba hunguze kwabwira abanshi bya bitoki babitinone kugira ngo bizabe byumutse babitare urumva kandi nawe ni kaya masaka ku itariki ya 20 dufite abagitse bazaba baturutse hese abo bashyitsi urinda kwinikira no gutarira yewe umugore uzabona yewe dore ko abagore mumaze impigi n'akayihatse uzabona baje kandi n'amafaranga anjye ntuzakureho nzabasengera byera amakazi ya 3 yego noneho ga ndumva bazaba ari nabeshi koko ni benshi nyine aha ese ko buri gihe ukunda kuntunguza ibintu nuko nyine nivugira mukangira nayo ni bamwe na wawe so uzawuje da ni bamwe na nyine gusumva atahishirwa Ye mwana. Eh. Ye. Muraho. Mbese muraho namwe. Muraho neza. Yego. Eh. Ngurinzi. Muraho sisira. Acyaho neza ra. Na mahoro. Nimukomere. Nimukomere. Eh. Amakuru yanyu se. Meza. Eh. Eh. Gariko mwana. Karan. Ngwino ngwino nkareka abantu tura banguka. Dere turunguho. Eh. Raho nayo ha. Muraho namwe. Na mahoro se. Na mahoro. Eh. Raho nayo mwana. Muraho neza.
amahoro komera komera eh tujye ngo nena urangarare naye nkirangarare kari ku mana turadisi muturi no nguvu bagira vuba no nikwi kose ni mutambuke kurezi ni mutambuka duro dutebe nyicare nakoze nyicare icara nawe Aina niwe, nijaribu si mukomele. Mna wali kose. Mwaneza. Mukomele, mukomele. Yewe, ndabu na turaho. Kato turaho za? Nihangani. Kati kumana. Koran. Ngirira iluminata di. Ngiri iluminata di vicha zanira baba shitsi ya luku. Siku mawaranga aranyi. Iluminata, mereza. Kwa washitsi mbari wichari ni kwe kina ulinzi mwakoze mwakoze ni mwari mwita ukanyota yewe kare kumana karame nyaruka umgiriri apelinari hefa hongahu umugiri ti nguye nwa washitsi waj yee utu mungu ya banguchi damugir yee pandi wani washaka wa wazi changa wa lorere umusaza ni warumbabaje muraho muraho eh apo rena besu gize hano injira injira ngwino hita tambuka tambuka mukomere mukome rena utinze ariko nangu tumye umenye munyura nyinyi eh duhuri hano ku irembo eh icara dore ngaho gatebe kamanzi suhuza basitsi muraho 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 apo rena murakaza neza muri sanga eh mukome Bravo bravo. Eh good. Eh naringwe bagiye. Kariwe banyire rogo. Nyamazinda basaza. Eh. Ngicare kandi bakembe nabahaye mwice nyota. Ariko se ubwana rusisibiranya. Aba basisi bagizana ryari. Tujya ngo sibonye bari bakigera hano. Eh. Ubwo baragira hano da. Aho gusanze rwose ari bwo bakemara kwicara. Na kuyugureba na gacuma kandi ndabwo. Ariko rumina atasi namubonye. Rumina atarahuza ariko wenda mukanye nabwo araba yaje guko. Eh. Ye muraho. Yaze huko. Ko ntimwageze ngo nabarangara. Namuvugaga. Ari nzi hariya mu gikari hari. Siraho rumina. Muraho neza. Yego. Muraho muraho. Muraho. Mukomere. Muraho namwe. Muraho. Muraho. Makire Hereza na nuri ya musaza Rurenge cheda Anambu ya ba Pelusi sivira nyarero Na wasawa kijambu Kursi na chivazo Ubwira umuzi ntavunika wambwiye ko ufite umwari nkubwira ko mfite umusore uramunyemerera ndetse tuvugana n'umunsi none naje abangira ngo niba munyemereye ngire n'ikindi navuga ndagura inzara nta gucinga ijambo ibyo koko twarivuganye umugenda muguha unyemera kuzazunza n'inkwano none mu magambo make nicyo navugaga asike komeza amagambo yawe oh murakoze rwose murakoze rwose turabashimiye turabashimiye pe kandi mwere mwana nakubwiye ko nta nkamaka mfite ariko icyo mfite kirayo ibyayo niyo mpamvu nahisemo kuzana inkwano nimwakire mwereza mwakire kandebera kiri muri ibahasha kari kumana karame mba rero inkwano nta wishe bakwe n'abasangwa mbarira kari kuma mba rero ndebere gose ndacyaho kabibiza tano se wayabone 10 bare neza nko barira kimwe 12 13 14
cumi na bitandatu yego nibyo yego komeza ndareba cumi n'umunani cumi n'umunani cumi n'icyenda makumyabiri mereza n'ibihumbi makumyabiri byose hamwe inkwano rwose iruzuye Rumina akira genda ujya kubika akira genda ubikire kuri inzira yawe ndagushimye rwose n'impamo amasezerano twasezeranye urayujuje nanjye singutenguha umugeni uramuhawe nibyo rero rwose ahasigaye mungu kuri aya mazimana murisanga rwose nimushakaye murare ni iwanyu akira akoze aha rwose pe ntakindi kibazo nibyo koko turisanga turi iwacu sinakubeshya ariko twasize amatungo n'akarere kandi ntukayiwe si bugufi cyane ndabizi akira ubu kandi hari n'abavandimwe bafite amatsiko badutegereje ngo tubageze uko urugendo rwacu rwagenze oya nimumwirata na wundi by'urugendo by'urugendo rwose nta kibazo ndabizi ntabwo ari hano ariko uri w'umushatsi mwanarara impamvu ntabwo rwose mbaheje nitwarara da rwose ni iwanyu cyakora intabisiga ntiyabisanze wakwishinga kakayoga ntiyataha ndabona kanaryoshye rwose kararyoshye mbandi w'umwami mwatwakiriye neza turabashimiye nimureke tubasezereho nibyo twabashimiye rwose na n'ubu turacyabashimira nanjye nabashimiye n'impamo ndabona nta kintu nabyongeraho ndetse turanabashimira abo twasize imuhira ku byo mwadukoreye ntako bisa nibyo rwose none umunsi ukikibu ngeza nuko twataha nibyo rwose reka tubaherekeze natwe kari ku mana ari he ndi hano izana za nkoni z'aba bashyitsiye bya vuba ariko izana inkoni zabo kari kurangariye ibiki muhereze murenzi dore inkoni yawe murakoze mbashakiye na bya bibindi nibyo rwose murakoze rwose mwagize neza kutugenderera hasigaye ubwo ngubwo naho ubutaha mugambi ni uwo murakoze rwose ngaho murabeho ngaho ntibabare mureke muherekeze tubageze ku irembo nzi ariko ko muzagaruka vuba tuzaza vuba rwose nta kibazo bitandimo neza rero ndakubaza tugeze mu rugo koko si ndabona uzi icyo umbwira ra reka twicare ngo basi hamwe mfashe na kagwa kanje nahoranye nizeye ko atari ibi ndumva binteye amatsiko ye cyakora ko na kagwa kari karyoshe uretse kuko ahubwo mpereza aho nanjye wigize uko ntanyoye cyane kunywa nifite kariya kazi maze rero rusisi biranye kuri manganya ntabwo tubikuna amanambu y'abantu ntabwo mu muryango wacu byahozeho kuva na kera ndabizi rwose kuva na kera turabyanga ndabizi ukoze ibyiza nagushima amanambu y'abantu wakora ibibi kandi ngakugaya wowe nibyo sibo ndakubwira ko hari bibi wabuze ubwenge ukikosora kuri mukuru sego kandi nicyo mbereye mukuru nabonye ibintu nshubira ibindi ariko ngaha nabona ubukwe buntera akantu akantu mwakabyara umwe mwakabyara akantu sego utekane ni kantu ki cyangwa hari bwaba ari uburondogozi bw'abasaza wenda aho nabyo ibintu bikaba simbimenye wumva iri minota wawe ari kubyumva ndetse n'uyu mwana wacu munganya ingara ahari gusabe rwose wihute
kuko numva urantindira reka ngubwire mba nambuye abana gerageze rwose reka ngubwire niba rwose kubura umubyeyi ugashaka gukosa umwana wawe ubugira kabiri aha aha ro bwa mbere bwaba bwarapfuye simbimenye ariko ngiyuko ubukwe bupfuye barakoye bakuranura ariko unda Pauline nta guce mu ijambo ibyo nabonaga bitakureba nurare hari cyaciye mu simbimenye aha je ne veux que je ne sais pas. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous abaturanye kandi dusanzwe tubana ndabirori na bimwe vous avez dit bikaba simenye igihe byabereye mba nambuye que birantangaje ariko murambwira hari muranshobanurira je numva giye ibyo bintu se mwukagira imana yewe ngeze amahirwe n'uwo musaza akaba ari hano koko ndetse akaba ari nawe ubibyukije ubwa mbere uko zorashaka kuvuga ngo iki yewe ndakwiyamye nawe kandi ndakwiyamye uwo mugore we nawe se ndamubaza akanshira mu maso ariko umugore arwayira byose yewe ubu buko yarabuntunguje rwose ahari ndetse sahari nuko yabonaga ari mu mukosa bandu umwambi bandu umukosa ki umukosa ki wa mugore we mvuga amakosa wambonye amakosa ki uwa mbere siyo hagize ikiba ko gupfa ku bukwe bisanzwe nibura ntibabimenyesha akajya kwisabira handi aha cyangwa bakamuremurira ndetse bakamusubira mwana wanje ndawanje bagenzi we ibintu biranyobeye rwose mugomba kwa nakwiri nta handi naribonye iluminata rwose ndagusabye gusabye imbabazi rwose ibyo bintu ugumya kumbwira ntago mbyumva nyamara aragukuri yewe rusisibira ahubwo mugomba ko ahubwo mugomba ko mutanze mwibwe aha urumva nta nubwo muzi rwose nicyo nshaka kugeraho mushaka wiki mbasabye gusa yuko mu mpamahoro nta kindi umukobwa ni wanjye jyewe rusisibiranya aha n'uyu nyina usakuza ntacyo yabihinduraho nta n'ijambo rwose naramukoye ariko ugomba kumva inama nta nama n'ubu kandi nanakomeza iri jisho nzarinoboramo iki nzarinoboramo gusa nakwirukane twakubwiraga niba udashaka kumva n'akazi kawe umukobwa wanjye ninshaka nzamukosha na gatanu uzabaye wifashe uzagira inge nyimera zaje kundeka iyo si bitinya rwose nzarubona kandi mutsindi rwose gi mbabwira usisibanya mbakurira inzira ku murima urumva niri yaba muvuga muzamureba niyo nzayiheza uzayiheza ijya nkwano nzayiheza ndetse n'ibirimba nari amafaranga 20 batane ngo ni nkwano niyo nzashyiraho data yagiye ni mushaka mushyira umutima mu nda murano mwambara uvuga ngo wahashye kuri ubwo buryo n'intamenya simba narawakiriye nongera mbivuga n'inye ngaho vanimwe nongera ndyungemo ngaho ivuga mbisubira urabaga wifashe yamburije ubunyongo cyano none uri kuvuga utyo twabyaye benji mwoka byaramo rwose data uyu byakora rwose nange byaranyumve ngiye simbyumva rwose ndakuyamye muganye ndeka mwana ndakuyamyeka ngiye rwose ndakuyamye we niba ushaka no kwishingira uzijyana byakora nakazi kazabyibonera karikira kubona hazabona natihana Apolinari aha Apolinari rwose gusa nuko nanjye nemukira ndatashe mwana wa nahe nagutumiye naguhaye inzoga asigaye taha ndeka rwose aradushereje mwana ndatashe ariko ndashe mbabaye mwana wa reka ngende taha rwose mbabarira reka ngende ko mahoro mwana wanje impamo ariko nzabambari nyamwanga kumva diyanze kumva igendere rwose bitatera genda wagasaza ukavuga nibyo katazi uzaba ikisi aza kwita mu mata nk'isazi sike byasiro kuvuga ari ugutaruka kuvuga ari ugutaruka muragenzwa n'amahoro yewe ni amahoro ejo hari umuntu w'umubyina ha yaciye hakurya hariya mu rw'iwacu mu gutumaho nubwo ko nzanyaruka nkaza kukureba cyangwa niba yarantumikiye simbizi wese namubonye uretse ko nyine ngize amahirwe nkababonye mpabasanze muhari mwahinze hafi ntabwo yahageze rero yari uwo amahoro se yari uwo amahoro ntacyo namubwiraga ko nzagera hano yandi ntazasanga mwagiye kure ubwo atanahageze ntacyo bitwaye ubwo mpabasanze byiza rwose cyakora nyine usibye ko naje kukubaza igihe tuzagira kuri komini kwandikwa nkwanjye yarasheze
ngo yimpeshe itaha nibwo ashaka kurongora koko nange ariko ndasanga nta mbogamizi da ku masaka zaba yeze se nimicyo kandi izabiriho umungu wawe yarasabye se sanga na mpinga ntamuzi n'umuko wawe mvuga ajye se muri mvuga no huye muko wange ko numva nta muko mfitira yewe n'umungu wawe wasabye iwanje kwendeze ntabwo umuzi iyo muta sanga no turi kumwe akaba umwanje munganye nka ntabwo rwose yusubira ndabyumva simbizi da ese rusisi bira inkuru igiye kwa impamo koko inkuru kize kandi ubwo sanga igize nkana urakomeje ye ugiye kwibarisha ibintu zi neza ye ariko urandenganye none si sizo yasabye yewe n'umuhungu wawe simuzi ye Wese ubwo nazi n'igihe byabiri urumva uko navuzwe n'iki gutangara. Erika yaravuze ko ngura gitinye cyo rubanda bavuze. Bamvuga sije baramuka. Urakomeje zi? Cyo bamvuga byo nakazi kabo. Usigiye wi je nkubwiye ko nta mugeni wawe rwose mfite mu rugo. Nta mugeni nigeze nguha. Uwo muhungu uvuga wasabye wanje nta winzi. Nibyo nkubwiye. Nange se n'ubwa mbere umbonye. Ntabwo urwa mbere nkubona ariko se hari cyo wari wageze umbaza cyere cyo mugeni. Ariko sura komeje koko? Ntakomeje rwose, ubuse ndakubeshyira iki? Ubuse wibagije amagambo twavuze hanga ejo bundi? Nabantu bari bahari. Wambwiye amagambo iki? Ayo washubije se birayebewe. Ubuse ari abantu nasanze aha, ari abo twazanye, ye? Ubuse kuri gitangaza koko? Koko. Hi. Ariko nawe zinyango rusetsa none wabikomeje. Ni gitangaza rwose. Eh? None ubuse wumumirije neza. Cyo ni gitangaza ye? Eh? Umva rekanye nkubwire riro. Amasezerano twagiranye urayazi. Isi sibiranya. Jewe rwose ndakwihoreye amategeko arahari tuzakiranuka niba mugewe nta masezerano nawe nzi hayo mase nta yange naguhaye nta masezerano nawe nzi rwose nibyo ngibyo je n'icyo ngubiye nandikiranye nawe uri rero ngwiki ntabwo nagukwereye wankwereye iki harabagabo uzabaza ibyo byihoreye uzabaza rero sibira uziko bakubwiranya ngo nuko yerega narabyumvise ngo ni inkuru harabagabo nagize ngo nibarira none uzabazane yewe ndikamwe uzabazane rusisi enda nizo ka yawe ndagiye bishyaho ngo yayinwanye ndagiye ko tuzakiranuka abagabo bari bahariye ubuko se ubuko ntabwo ubuzamo abantu bakeye uzabaza noneho ibyo byo byakuzanye kuza kundi banganya yenda reka nkwereke niki bindi cyane nushaka reka kigumane reka nkwereke ndagiye tuzakirana kireke nushaka kukijya uzandumura ye uzasubize ntaya gino zoka kireke uzakuba kandetse yenda se kibindi kimende ntayo uzabona nange sinoroshye ntayo uzabona yenda sinoroshye wacije babarira urabeko yenda kiro tugende Yego. Amwe mwenda bazanye bwana burugwese. Twatinze gato ariko kubera ko umupira wigeze kudupfumukiraho mu nzira. Ngira abo muzanye binjire. Ubwiye nabandi bahoze hanze aho ngaho kare. Amenye ariho bakiri. Eh. Hanyu muzanye cyakigabo kiri mu kashuru sisiranye. Eh, ngira ngira kubaza. Buri mwinjire. Mwinjire. Icyo natumije yo si kinyi. Ndagira ngo nshyire hagaragara ibyakozwe byose n'umuntu witwa Rusisiranye uriya muriba mu rwose bagerageje gushyingira umukobwa umwabantu babiri koko oya rwose ni gitangaza none ibikorwa bye byose byaratahu kubera ayo makosa ye yose ahantu cyo kubyo gukurikira cyo kimukijumbe katwumva icyambere gusubiza muri hano amafaranga y'igihumbi ndishaka uriya amafaranga 500 nuko ndacyakomeza mana ntirenganya kwishyura byanafashe 2020 by'umuri matigeza muha n'amafaranga 2000 by'indi cyaka baba nuko amarose n'urusi amategeko ariho icya gatatu gusubizanya babiri nkaye akamandi cyaka horo y'amafaranga 1500 icya kane gusubiza myasiri nkaye n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3000 akagerekaho ndi cyaka horo y'amafaranga 1000 murakoze bwana burugomesere rwose icya gatanu kwishyura nguri nzira amafaranga 2020 by'inkwano n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3000 n'indi cyakabaro y'amafaranga 1000 cya gatandatu kuri amafaranga 9000 by'amande yacishije abagabo uko ari 3 cya karindwi gufunga iminsi 7 y'igihano gitegekwa na komini nibyo cyo gifungo se cyumwakimba rwose nabasaba ko mwakimba bararwose icyamunani
yaba tayise ibyo byose nyuma y'iminsi 30 agashyirwa mu mucamanza ibyo bikagurishwa ku ngufu za leta amafaranga avuye makishyirwa ibyo byose watwaye rubanda oya ndacyakomeza rwose mushatse rwose mwacu inkoni izamba hamwe mumenye yuko ubutegetsi ari cyo bibereho ikindi nakongeraho nuko ubutegetsi atari gateranya imiryango noneho muri bari abamusabye umugenyi waba kifuza gutunga umukobwa arusisibiranya we ntabwo yahabwa ibyo ibye ahubwo yakomeza agasaba uwo mukobwa agashyingirwa kuko umwana agiye iyo ndebye ko nabibonye nasanze ntakosegeza kora Usese umunyango zera ndeko. Oh ndasabe jambo bwana burugumesire. Buretse. Usisibiranya. Urumva ntacyo uri bwongereho ububanza bikijijwe. Kubyo ari igihugu. Rwose ntacyo ariko naramukwiye kumbabara guko ibyo bintu byose ntabanaho mbikura. Amafaranga ni menshi cyane kandi n'icyo gihano cya 10 uwo icyo gifungo kiminsi 7 nduva giye ukimbabaje cyane cyakomeye. Ahubwo mwambabarira nkaba nagena nkareba uko na Ayeza gushaka amafaranga ariko n'abagambazi. Niba gufunga. Rwose ndabasabye rwose. Ahubwo niba gufunga vuba navuba. Niba gufunga tutanga ibyo byose ibyo byose. Usibye ko myanzuro yasabye ijambo. Nta kintu kwose muri uko nwangabanyiriza rwose. Usibye ko myanzuro ijambo asabye. Murakoze bwana. Niba cyemera ko. Icyo nagira ngo mvuge. Kana burugumesire. Rusisira nyungu uyu yampe mukiye yari inshuti. Kandi umukobwa we rwose ararengana ntabwo ari we bigize ntigeze abenga umuhungu. None ngiyewe niba atabyanga nuko yazashingira uko bisanzwe ibyo uzagenda byumvikana na rusisibiranya ntibigomba kweba burugumesire wa komine uko si uzaza kugusabira murakoze bwana bwo ndiciye kumugaragara uko byumvikana ahubwo ni bahita bafunga rusisibiranya uri amenyeho yuko nyuma gatumva aho ndamenyeho neza uko namugaragara ndiye uta mujya naramubwiye Nongeye kubifuriza ibihe byiza mwe mwese mukurikiye Bishya Byiza TV mbibutsa kandi nibisanzwe gukanda subscribe nutarayikora nyamunika witangwa n'abandi wicikwa nawe kandaho ubundi unakandi kuri bakazogera ku mutuku kugira ngo ibishya tuzatukugezaho ikiganiro kigiyeho byinshi bitandukanye uduhita ubona notification